Aha ni mu mudugudu wa Karambi mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara aho mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 19 z'umwaka 2022 mu rukerera rwabo humvikanye inkuru y'umusaza witwa Gafaranga Emmanuel usanzwe akora akazi ko gusana inkweto muri aka kagari ka Kimisagara. Bamwe batari muri uyu mudugudu wa Karambi bavuga ko nyakwigendera yasanzwe mu musarani aho bikekwa ko yaguyeyo agiye mu kwiherera. Iki kibazo nanjye nabyutse nkisanga hano mu musaza wakorera ganga yadodaga nijoro ngo yari muzima n'abamubonye bamonye mu gitondo ari muzima bukeye mu gitondo babona umurambo nyine mu mwaye mu masaha ya saa 12 yakira saa 12 guri hafi aho ngaho masaha 12 n'igice nibwo babonye umurambo babona muri toilette ntago haratangazwa icyamwishe cyabamenye icyamwishe nuko ibintu bimeze natwe nayo makuru dufite ari mu kigero cy'imyaka 50-60 hafi aho ngaho. Icyo nzi ni uko yakoreraga hano yari korodoniye yadodaga inkweto ibindi byo ntago mbizi namubonaga gutyo munamucagaho umuntu ari gukorera hano nihakorera aha ngo naho yaraye ndatekereza ubundi yabaga yicaye hano hirya gatoya. Ni urupfu nyine rw'umusaza nyine wo muri karitsiye nyine bitabye Imana. Urupfu rwa twarumenye nko mu masaha 12 mu gitondo kuko ngo yapfuye hagati ya saa 12 na 50 na saa 11 na 50 zishyira saa 12. Ntabwo tubizi gusa ejo ngo aho zaganirira abo bari kumwe ko afite isereri. Ubwo rero nyine yagiye muri toilette yaranyerera akubita agahanga ku nzu nyine ubwo nyine arapfa nyine. Batabaje inzego z'ubuyobozi zirimo imidugudu, tugari na ribu yaje. Ubwo rero ibishoboka byose nyine nuko banze kagomba gushyingurwa nyine mu bufatanye bw'inzego z'umutekano n'iz'umurenge n'iz'abaturage. Umusaza yagiye toilette agasanga ngo yaguyemo Gafaranga irindi nayunze nsanze ribi havuye tuzi ko yitwa Gafaranga nta rindi zina tuzi yadodaga inkweto yadodaraga hano byagenda nyine yagiye kwituma muri toilette ajya ahita yikubita hasi ahita apfa ntabwo yararwaye. Nanjye mbyumvishe ko yaguye ngo aha mu mudugudu wa Byimana ari ubuzima bwe yadodaga inkweto. Oya ntabwo yararwaye n'ejo yari yiriwe adoda nta muryango ukomeye wenda wabijyamo sinzi uko bari bubigenze. Aba baturage bakomeza basaba ko bahabwa uburenganzira bwo kwishyingurira uyu nyakwigendera. Ni uko nyine tubona uburenganzira tukamushyingura nyine bikarangira. Ikibazo cyacu nyine uriya muntu yari umukorodoniye aha ngaha kandi yari umukene mu bigaragara ni ugushaka nyine ubufasha tukajya kumushyingura. Umuyobozi w'umudugudu wa Karambi Niyibizi Theoneste yemeza aya makuru y'urupfu rwa nyakwigendera kandi ko ku bufatanye n'abaturage aribo bari bwishyingurire nyakwigendera. Muri iki gitondo twumvise inkuru ibabaje cyane baduhamagaye batubwira ko hari umuturage wacu uguye mu muhanda. Bavuga ko basanze yaguye muri toilette ejo ngo yararwaye isereri agiye kwituma basanga yaguye muri toilette. Akunda kunywa ibintu by'ibiyoga by'ibyuma urumva aricyo cyane cyane cyamuteye iserera hano. Turimo turasaruza amafaranga kugira ngo tugure isanduku tumushyingure. Ni ukuntu ubufasha kugira ngo nyine tubashe gushyingura umuvandimwe wacu. Yazinywaga kandi ntanarye. Yazinywaga ikigaragara ntabwo yakundaga kurya kuko n'ikigaragara nta ntege yari afite. Yagendaga abona nta ntege afite. Ubwo twakubukaga aha muzi uyu mudugudu wa Karambi yari mu gikorwa cyo gukusanya amafaranga yo gufasha gushyingura nyakwigendera. Ni nyuma y'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruhageze rugasuzuma ndetse rukanemerera abaturage n'ubuyobozi bw'aka kagari ka Kimisagara ko bakwishyingurira umuturanyi wabo mu gihe ntawe bavugaga ko yari afitanye ikibazo nawe. Janvier Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu rwego rwo kwitegura gukomeza guhangana n'ibiza, Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu Rwanda MINEMA n'Akarere ka Bugesera bamaze igihe kingana n'iminsi ibiri bahugura inzego zinyuranye hakorwa imyitozo yo guhangana n'ibiza. Ni umwitozo wo gusesengura ubushobozi buhari bwo gutabara abahuye n'ibiza bitandukanye bishobora kwibasira aka Karere ka Bugesera birimo inkubi y'umuyaga n'imyuzure, inkongi y'umuriro n'amapfa. Uyu mwitozo icyo warugamije uje gukora simulation kugira ngo turebe igihe kizaza cyangwa se nejo hazaza havumutse twibonye n'icyo duhuye n'ikibazo twarimo dukoreraho umwitozo tubona ukuntu twakishyira mu bikorwa mu buryo bwo gushyira mu bikorwa ingamba twateguye. Ibiza byo gukora n'ibyo muri kano karere by'umwihariko kuri mirenge dutuyemo abasanzwemo ibiza bishingiye ku mapfa ndetse imyuzure kuko twegereye ibiyaga bitandukanye n'inzuzi zitandukanye nk'igishanga nk'akanyaru River ndetse na Lake Cyohoha.
nyuma y'umwitozo mpinduka zigaragara abantu bose bagize CDMAX z'imirenge itandukanye biyemeje ko bagiye kujya bashyira mu bikorwa gahunda nk'uko birushijeho kwisunga uko bajyaga babikora. Hanyuma twakoze ku mukorongiro aho twakiriye impunzi zaturutse mu gihugu cy'u Burundi. Twari dufite no ku mukoro w'uko hari inzara yateye mu mirenge yacu. Ikindi mukuru wadusigiye waduhaye imbaraga zo kuba twabasha kwitegura igihe habonetse nk'ibiza runaka tukaba twabasha kubikumira cyangwa se igihe byabaye tukaba twabasha kugira imbaraga zo kugira ngo tubashe kugoboka abo byagizeho ingaruka cyangwa se kuba twabasha gusana ibyangijwe n'ibyo biza byatugezeho. Umuyobozi w'Akarere ka Bugesera Mutabazi Richard avuga ko kugira ngo aka karere ka Bugesera kabashe guhangana n'ibiza hari imyiteguro iba yarakozweho mbere. Impamvu ya mbere ni uko kugira ngo akarere kabe kadafite ibiza byinshi cyangwa kadapfusha abaturage benshi cyangwa kadahomba byinshi mu gihe cy'ibiza nuko hari akazi kaba karakozwe. Ako rero kakozwe mu myaka ishize biduhaye uwo musaruro navuga tugezeho niko turimo twongeraho kuko niyo watakaza ubuzima bw'umuturage umwe kiba ari igihombo tuba dukwiye kugera kuri zero. Rero ni ukongeramo izo mbaraga kugira ngo tudasinzira imbaraga zakoreshejwe zigapfa ubusa ahubwo tugakomeza guhugura no gufata ingamba kugira ngo tumenye uko twitwara mu gihe cy'ibiza kuko byo ntabwo twabibuza. Hari byo tukumira ariko hari n'ibirenze ubushobozi bwacu ahubwo uburyo twabyitwaramo igihe bibaye. Umunyabanga wa Leta uhoraho muri Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu Rwanda Minema Philippe Habinshuti yemeje ko imyitozo yakozwe izatuma ibihombo byatezwaga n'ibiza izagabanuka. Ibiza nta bigenda bihinduka bitewe n'uko umwaka uteye kuko nk'uko tubizi ibiza byinshi duhora nabyo nibituruka ku miterere y'ikirere n'imihindagurikire y'ibihe. Uyu mwaka dushobora kugira gutya tukagusha imvura nkeya ubutaha tukagusha imvura nyinshi. Ubu ngo imvura ishobora kuba nkeya ariko ikagwa nabi ni ukuvuga ngo za milimetero batubwira zizagwa muri sizoni zose zikagwa mu byumweru bibiri icyo gihe urumva imvura ibiguye nabi. Ibyo rero bigenda bituma mu karere kamwe cyangwa kandi bigenda imibare ihinduka. Icyo gusa tubona ni uko iyo hagize icyo ubuyobozi bukora iriya mibare iragabanuka cyane. Aka karere turimo ka Bugesera kandi mu turere mu myaka 5-6 ishize kapfushaga abantu benshi kagiraga abantu bahuye no gutakaza amazu n'ibindi bitandukanye byinshi ariko ubuyobozi bwagiye bushyiramo imbaraga abaturage bakangurwa abayobozi bagakangurwa biragenda bigabanuka. Ibi rero biratuma ahubwo tugera ku rwaho tukavuga tuti twakora iki kugira ngo imvura iguye ntidutware abantu twakora iki kugira ngo nakwakunde yabaye nkeya ntibidutere ibibazo ngo usange hari imvura ibuze ukwezi kumwe amezi abiri bisa bihinduka ikibazo gikomeye. Kandi mbwira ko umwitozo nk'uyu nguyu uri muri kimwe mu bishobora gutuma mu by'ukuri tugabanya ibihombo n'ingaruka duterwa n'ibiza. Ibi bibaye aho kuva muri uyu mwaka gusa kuva mu kwezi kwa Mutarama kugeza Nzeri ibiza bimaze gutwara ubuzima bw'abaturage bagera kuri 137 ariho hahereyeho hakazwa ingamba zo guhangana n'ibiza. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, mu Karere ka Bugesera, mu Burasirazuba bw'u Rwanda. Nuko nasaba inzego zibifitiye ububasha nka polisi kugira ngo zisuzume icyo kibazo cy'uwo mugabo washakiye mu mutungo wanjye uwo mudamu uwo mugore witwa Nzamutuma Diane njyewe nkaba nsa n'uwandagaye kandi nakagombye ndi mu byanjye mfitiye n'uburenganzira. Uyu ni Nyiransabimana Dance ubazwa mu kagari Kasha mu murenge wa Ndubaho mu karere ka Gasabo uvuga ko yasenzwe n'umugabo we Nsengiyumva Evariste akishakira undi mugore ngo aho nyuma yaje guhabwa agatanya ariko gushyira mu bikorwa umwanzuro w'urukiko ngo abone uruhande rwe ndetse n'umunani w'abana ku mutungo yari afitanye n'uyu mugabo Nsengiyumva ngo aho gushyira mu bikorwa umwanzuro w'urukiko ngo amaso yaheze mu kirere nk'uko abisobanura. Nashakanye n'umugabo witwa Nsengiyumva Evariste ufitanye abana babiri. Twaburanye ubutane mu rukiko rwa Rusororo ruza kurangirizwa mu rukiko rwa Kibagabaga. Urwo rubanza rwarangijwe 2018 ariko imitungo nabashije gutsindira ntago nayihawe. Nagerageje kwegera abahesha b'inkiko y'umwuga ariko ya mitungo ntago babashije kuyimpesha. Abahesha baragenda bakabona ko bifatanyije hamwe n'umugabo mu bigaragara nkabona nta kintu bamfashije. Abahesha bamaze kuba babiri. Niba wavuganye n'umuhesha ngo mujyane kuri tere wagera kuri tere ukibona uri wenyine ahubwo akanyaka nimero ngo ajye guhura n'uwo mugabo nasanze harimo ruswa. Uwa kabiri twabashije kujyanayo nawe birangira ambwiye yuko ngo igomba kutugabanya imitungo itatu mu mitungo umunani nayo natsindiye.
urukiko rwari rwanzuye ko tugomba kugabana kimwe cya kabiri mu buryo bungana, ariko buri bana abo bana bakazagira uruhare ku babyeyi bombi, kuko ni njye ufite abana, dore ko n'uwo mutungo wanjye umugabo yabashije kuwushakiramo undi mugore. Uwo mugore babyaranye umwana umwe, umugabo ubushobozi arabufite, ahubwo byabaye kuntererana mu kurera abo bana njyenyine, kandi naho mbarerera ntacyo mfite mbareresha, ibyakabareze n'umugabo bifite ubitungiyemo uwo mugore. Tubayeho nabi kuko nta kidutunga dufite, biba ni ugushakisha uburyo tubayeho ni ugushakisha. Umwana mutoya namukuye afite imyaka ibiri, ubu ngubu afite imyaka umunani, undi afite imyaka 14. Akomeza asaba ko yafashwa n'inzego z'ubuyobozi zitandukanye kumuhesha umutungo we n'uruhande rw'abana bafitanye n'uyu mugabo. Twashakanye abayeho neza kuko imitungo yose ni we uyifite, kandi nta kintu amarira abana. Nko mu kwiga abo bana ni njyewe, mu kurya, mu mibereho yabo yose ni njyewe, kandi nanjye nkabatunga bingoye, mu kubatunga birangoye cyane. Icyifuzo nsaba inzego z'ubuyobozi zose ni uko nasaba umurenge, nkasaba akarere ka Gasabo ko kamfasha kugira ngo mbashe kurera abo bana no kubasha guhabwa imitungo yanjye naba naratsindiye, singumye guhera mu gihirahiro. Umuyobozi w'umurenge wa Nduba ni Bagwire Jeanne kuri iki kibazo avuga ko uyu muturage yazegera ubuyobozi bw'umurenge wa Nduba bugashyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko. None se yazagize abahesha b'inkiko, niba ashaka n'umuhesha w'inkiko w'umwuga yazaje tukamufasha, se ko hari abo tujya tuhuza n'abaturage babashaka kandi bakabafasha, cyangwa umuntu akarurangiza nyine. Ese y'umwanzuro w'urukiko ni ukurangiza urubanza ari umuhesha w'inkiko w'umwuga cyangwa utari uw'umwuga, imyanzuro y'urukiko igashyirwa mu bikorwa nta kindi. Kuva mu mwaka w'2016 ikibazo cy'uyu muturage kitarahabwa umurongo, avuga ko intandaro yo kudashyira mu bikorwa imyanzuro y'urukiko ngo umugabo yakomeje kugenda atanga ruswa ndetse no gukorana n'abahesha b'inkiko bateshukaga ku nshingano zabo, ariho ahera asaba yuko inzego z'ubuyobozi zashyira akadomo ku kibazo afitanye n'uyu mugabo. Janvier Kamanzi, BTN TV mu mujyi wa Kigali.